Hello, my fans. Hello, my followers. Good evening, everybody. Guten Abend, alle Leute. Bonsoir, tout le monde. Welcome again to my channel. Still, I am in Fazenda Senga Park in Kigali, Rwanda. Here, people are playing different games. Today, you can see the people are playing different games. You are welcome. Computers. Wajya kureba. Ngofya tu. Ndekura. Uretse hano ngufata nawe kugira ngo kubite hariya uretse. Hey, go to the town there. Now, when I yawn, could be tuned the soft tundi. Good on, good. Hanover, no. Ongera. Yo creo que
Assalamu alaikum wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin. Nifuzaga kugenda kuri ibi moto ariko nshi siko nta kibazo. Nabandi bajya tiko bagenda ho. Gão tangires. Batashe bika nse tutahane ntabwo nagutegereje nanjye sawa nta kibazo Ari. Naki wose ndaza kumubaza tuni n'ikijya gusoka. Gão tangires. Thank you.
batashye bika nje tutahana ntabwo namutegereje nanjye sawa nta kibazo Thank you.
uretse hano ngufata nawe kugira ngo ukubite hariya uretse eh ngaho kubitaho nde nabona yonye kubitundi sufutundi nguno hantu gutya hano gutya no tano heza byoshye ere babine kubashyira mu kuri nagakise nakazo ongera السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين آمين nifuzaga kugenda kuri ibi moto ariko nashye se ko nakibaza n'abandi bahaje ati ko Gaw mutangire se. Thank you.
batashe bika kinse tutahana ntabwo namutegereza nandi sawa ntakibazo Ali Naki wasu ndaza kumubaza tu ni tujya gusoka Gamu tangire. Batashe bika kinse tutahana ntabwo namutegereza nandi sawa ntakibazo
I don't know if you're going to be able to do it.